Production. Yes, umva, duciye impaka z'abareyo. Ubu duciye impaka none, mwarimu, niba turasezerewe nta kibazo, ariko byiba dusigaye dufite atandatu, twaratsinze match ebyiri. Ni ukuvuga ngo abantu ntabwo bazatwiyemeraho. Abareyo binjije ibitego bitatu, urumva twinjije ibitego bingahe? Bitanu. Ni ukuvuga ngo abareyo ntibaduseye ngo baduseye bitanu, ibyo ntabwo byadukoraho. Abareyo batsinze ibitego bitatu, twatwinjije ibitego bitanu. Icyo ni ikigaragaza yuko APR itangiye kumenyana. Murakoze, nitwa Intore y'Umurashi. Twebwe nta mutoza dufite, nicyo kibazo dufite. Urabona ikibazo ni umutoza, ni umutoza kabisa. Biragaragara ko APR isa nk'isezerewe. Aba yihagarariye nk'umuntu wagira ngo yibereye mu rusengero kabisa. Wapi, nta kintu dufite pe. Ubwo umutoza niho byagiye muri saison. Abakinnyi bacu bo nta kibazo tubashinja, abo bo baguze haba n'abasanzwe bo nta kibazo, ariko pe dufite ikibazo cy'umutoza pe, dufite ikibazo cy'umutoza ku buryo bukomeye cyane. Hanyuma ubwo urumva hakorwa iki? Kuko nubwo ari CECAFA ariko ni pre-season, shampiyona igiye gutangira, Champions League. Hakorwa iki kugira ngo APR igaruke hakiri kare? Birasaba ngo bahindure umutoza. Nk'ubu nkanjye naturutse mu karere ka Kirenje kureba APR, ariko ndababaye cyane. Mu murenge wa Mahama, hafi n'inkambi ku Rusumo, urahazi, niho naturutse, ariko irambabaje. Nubwo itsinze ariko ntabwo ari ibingibi twifuzaga. Twebwe twashakaga ngo itsinde mbese n'iki gikombe ubundi nitwe twakabaye tugitwara, kuko nitwe duhagarariye amahoro mu gihugu, nitwe twayarwaniye, tugomba no gutwara ibikombe byose bisa nkaho bitegurwa n'umusaza. Rero turababaye cyane, dufite agahinda. Nubwo batsinze ariko rwose ntabwo twishimye, turababaye cyane. Wowe ibi bintu birasa nk'aho APR isezerewe. Ni ibintu wari witeze mbere y'uko irushanwa ritangira? Oya, ntabwo ari twari twiteze. Twumvaga yuko APR izagera kure, ariko ntabwo bibashije gushoboka. Ariko na ko APR izakina neza ubutaha, izakina neza. Ni ukwitegura. Nta mutoza dufite, ibintu arimo gukora murabibona, arasimbuza nabi, ariko ubutaha ndakeka APR izitwara neza. Ubonye byarangiye hehe? Nihe byagiye? Oya, imitoreze niyo kibazo. Nta défense dufite, turabura umudefanseri umwe wo hagati, ntabwo barimo guhuza kabisa. Hanyuma hakorwa iki? Hakorwa iki? Oya, ni ugukosora imitoreze, niyo kibazo ahanini ni imitoreze. Ubundi tukongera ko dukeneye umutoza wongera imbaraga abakinnyi barakina, ubona ko bari gukina gake gakeya. Oya, ntabwo bihagije kabisa. Sasa wowe ibi bintu bibaye kuri APR, sezerewe muri CECAFA, ubyakiriye gute? Turababaye nk'abafana ba APR, nk'abafana ba APR turababaye, ariko nta kundi. Gusa icyo dusaba APR n'ubuyobozi bwayo, turagira ngo bakosore umutoza wacu wa APR. Urabona ko iri hasi, kandi hari si uko wenda ikipe yose iri hasi, ariko hari abakinnyi bamwe namwe baburamo. Urabona nka Watara arakina, ariko nka William Togwe défense, nibyo Kerema yaragiye, ariko urabona ko abandi uriya bazanye Amaduzone, yewe ntawaba. Badufashe bashake umurideri, badufashe bashake umurideri, ubundi bashaka fitness coach. APR nta kirimo. Badashaka fitness coach, Rayon Sport iratunyuraho. Njye naturutse Nyamagabe, nari naje gushaka ibyishimo, sibyo, Nyamagabe mu murenge wa Tare, ariko APR yatubabaje cyane. Urumva hakorwa iki kugira ngo APR ihite yisuganya vuba vuba igaruke? Icyakorwa, nibashaka umwataka ufasha William Togwe, sibyo, bagure umutoza, fitness coach turamushaka. Ikindi dushaka umuntu ufatanya na Yunusu. Yunusu yarakenewe muri deri, yarakenewe muri deri. Umuzama, uriya muzama winjizwa ibitego bitanu nta kirimo. Ikindi, ikipe yacu idufashije gutegura saison neza. Tugiye gutegura saison neza, tumeze neza, cyangwa muri shampiyona tuzaza tumeze neza. Ikindi mvuga, umutoza niyitegure ashake abandi bakinnyi, isoko n'igurisha ntabwo rirarangira, kugira ngo tubashe gutwara igikombe cyacu neza za Champions League, na tuzabashe kuzamuka neza. Ikipe yacu tuwe uburyo bwiza bwo kubasha kuba twabasha gutwara igikombe cyacu. Nibyo navuga kuri iyo kipe yacu. Umusaza, ibi bintu bibaye kuri APR, irasezera muri CECAFA itarenze amatsinda. Ibi bintu, inkuru urayibarutse, bro? Nyine urabona ni agahinda, kubera nanjye nk'umuntu uyikunda cyane, niba ari ikintu kimbabaje cyane ni APR yanjye, kandi ndayikora ko nubwo imbabazi ntabwo nzayireka, kubera ko ikintu twagize ubundi, ikintu twagize ubundi kwabura Claude, tukabura Ruboneka, tukabura na nuza n'uwaje muri 11 barafira, ubundi kuba bagenda n'abana bo bazanye bose, urabona ko nta kigenda, nta kintu barimo. Urakure bari abashyashya bazanye barakina, ariko reba nk'uriya wambaye, reba nka Mama Tarawuri, Mama Tarawuri ageze, Mama Tarawuri aho kugira ngo atsinde igitego ni icyaha gitego awushije. Niyo mpamvu rero twabuze amahirwe menshi cyane, ariko nyine tugomba kubyihangana nyine, nta kundi rero twabigenza gute nyine. Hakorwa iki kugira ngo APR igaruke vuba? Nyine birasaba kugenda ikagura neza, kuko umuntu uyigurira arayihangika, ariko birimo kutubabaza, ubu biba bitubabaje, nta kuntu nayiguvishamo ikipe ikomeye nka APR itangira irushanwa, yamara kuyitangira noneho igasoza noneho turi abanyu, numva atari agahinda koko. Turi kwatuma ku bayobozi, mugere mubatubwirire bashake umuntu uzi kugura neza, amafaranga turayafite, dushakire ukuntu twatsinda, kubera ko ibintu birimo kudutera agahinda, baradenda agahinda. Ibintu urayibarutse? Agahinda, ni agahinda gakomeye cyane pe. Hanyuma wabonye byarangiye muri CECAFA, byapfiriye? Aha twarahatanye, umukino wa mbere niwo byapfiriye byose, abafana ba APR niho bihereye. Niyo mpamvu twari tuzi ko tuzakora agahigo kuri finali tukuza Stade Amahoro, none biranze, sibyo? Ubu aya matsinda niyo dushaka se, sibyo? Abareba baraje batwicare hejuru ngo aya niyo matsinda twashakaga, aya ntabwo ariyo matsinda twashakaga, sibyo? Chairman wa APR, afande CDS, ubireba wicaze umutoza waravuze ngo yatwaye ibikombe bitatu. Hari umutoza waje muri APR yatwaye igikombe, sibyo? Imyaka 7, abatoza 7, ibi natwe turabirambiwe muri APR pe. Nibatubabarire, ekipi yacu ni nzima, ariko ikibazo umutoza wa fitness, sibyo? Umutoza yitoza yifashe gutya, sibyo? Ntabwo dushaka umutoza witoza yifashe gutya, dushaka umutoza wa fitness. Muri APR tuzakumbura umutoza witwa Elad Adil, tuzamukumbura, sibyo? Ekipi ya APR yo naho ubundi irakomeye. Abakunzi ba APR ntibacike intege, ekipi ya APR baze tuyijye inyuma, tuyishyigikire, kuko ekipe ni iyacu. Sawa sawa. Twari kumwe muri iri tsinda, murabizi ko yari akomeye hafi ya yose, uretse aho ari iriya Garde niyo ntazi ibyayo, ariko ari abiri. Iyo Ubugande yabaye champion yose yamutwaye ibikombe, kandi ikipe itwara shampiyona ikomeye. Twese turangije dufite amanota 6. Ikosa ryabaye wenda ni match ibanza, ariko nabwo urumva twese twaratunguye, byabaye nka surprise, ariko ikipe irahari, ikipe irahari. Na bariya bakeba bacu bavuga ngo turatashye, ntacyo turabizi turatashye, ariko nabo tubifurije amahirwe ku wa gatandatu, bazihangane.